hari byinshi ukeneye kumenya uko bikorwa nuko wabyitwaramo. Agura ibitekerezo byawe hamwe na Hot Time TV. Uyu munsi ngiye kubwira bimwe mu biribwa bishobora kugufasha kongera ubunini bw'amabuno yawe wa mukobwa we. Ikaze ku rubuga rwanyu mukunda cyane 5x5. Isomo ryacu ryigisha abantu uburyo bwizewe cyane. Umukobwa cyangwa umugore ashobora kongera ubunini bw'amabuno ye bityo agatera nk'uko abyifuza. Nkuko twabibabwiye mu ntangiriro z'iri somo, ndetse tukaba tuneshejwe no kubibutsa kongera ubunini bw'amabuno ku buryo bwa karemano bigizwe n'ibice bibiri by'ingenzi kandi bidasigana: imyitozo ngororamubiri n'imirire. Mu nkuru zacu 3 ziheruka twabagejejeho ubwoko 3 butandukanye bw'imyitozo ngororamubiri umuntu ashaka kongera ingano y'amabuno ye ashobora kwifashisha kandi bukaba bwakora. Iyo nkuru rero tukimara kuyibabwira hatahiwe ibyerekeye imirire. Ese ni ibihe biryo umuntu agomba kurya ngo ashaka kugira amabuno manini kandi ateye uko yifuza? Ikaze rero niko kanya kandi subscribe kugira ngo ujye ukomeza ubone ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye kandi byagufasha. Reka tudatinze rero twitangirire. Nyuma yo gukanda subscribe, kurya neza imyitozo ngororamubiri nibisigana. Ibyo bintu ntago bijya bisigana. Kurya na siporo nibisigana. Mu rugamba rutoroshye burya rwo guhindura uko umubiri wawe uteye. Urumva neza yuko rero nyaboneka kurya na siporo iki kintu banzo gishyira mu mutwe mbere yuko nkubwira uko bizagenda. Ibi si ku bashaka kongera ubunini bw'amabuno gusa, iri ni hamwe rizwi no mu bashaka kugira ibituza binini, abakinnyi babigize umwuga ndetse n'abandi. Byumvikane neza ko nta biribwa bishobora gutuma ubunini bw'amabuno yawe bwiyongera nta siporo wakoze. Urumva neza yuko nta siporo n'imwe wakora cyangwa se ibiribwa warya hatabayemo kunganirana kw'ibyo bintu bibiri kugira ngo ibintu bigende neza. Muri iri somo ryacu rero twakomeje kubibutsa ko gukora imyitozo ngororamubiri ari bwo buryo bwizewe bwo kongera ubunini bw'amabuno yawe. Nyuma rero yo gukora imyitozo ngororamubiri, imikaya y'amabuno yawe iba iri mu gihe cyiza cyo gukura. Iki gihe uba ubona ibyuya ku kibuno cyawe. Muri iki gihe imikaya yawe iba ikeneye kwisana, iba rero ikeneye ubwoko runaka bw'ibiryo kugira ngo ikure neza nk'uko ubyifuza. Ntabwo ushobora gukora neza za siporo twavuze ngo usimbuke igice cyo kurya neza. Nk'uko nabikubwiye, ibi bintu birajyana nicyo byakumarira burya. Dore rero muri make ibiryo ugomba kwibandaho. Ibiryo bya mbere ugomba kwibandaho ni ibiryo bigizwe na proteine. Proteine nibyo biryo burya proteine nibyo biryo bya mbere abagore bashaka kugira amabuno ateye uko bifuza bagomba kwibandaho mu mirire yabo. Dore rero isoko ya proteine nziza ziba zikeneye muri iki gihe. Ese mu gihe uri mu rugendo nayo ma proteine uba ukeneye kugira mu mubiri wawe harimo amagi, inyama z'inkoko, amafi ndetse hamwe n'inyama y'igishuhe, ibishyimbo, soya ndetse n'amashaza n'izindi zigiye zitandukanye. Nanone habakenewe carbohydrates. Iyi carbohydrate ibi ni ibiribwa bizwi nk'ibinyamafufu cyangwa se ibinyamasukari. Ni ibiribwa bitanga imbaraga mu mubiri w'umuntu kandi bifite akamaro kanini cyane ku muntu ukora imyitozo ngororamubiri. Dore ibiribwa bigira carbohydrate ushobora kwifashisha. Ibiribwa bifite carbohydrate nakubwira ushobora kwifashisha wa mukobwa we ni ibijumba, ibirayi, umugati, ibinyampeke, umuceri ndetse n'ibigori n'ibindi bigiye bitandukanye. Ibindi rero biribwa ukeneye mu mubiri wawe mu gihe uri mu rugendo ni fats. Fats ni ibinure. Ubu ni ubwoko bw'ibiribwa bwiganjemo ibinyamavuta. Imboga n'imbuto. Imboga n'imbuto ni ibiribwa bifite akamaro kanini cyane mu kubaka umubiri wawe. Nibyo biribwa byonyine ushobora kurya uko yifuza kose nta bwoba ufite. Tangira uyu munsi ugerageza kuvanga ubwoko bw'ibiryo butandukanye kugira ngo ukore indyo yuzuye umubiri wawe ukeneye kugira ngo wiyubake. Ibiryo byiza rwose ni ingirakamaro iyo umaze gukora siporo nka bridge. Noneho nanone nkakubwira ko ibyo biryo byiza bifasha umubiri wawe kwiyubaka maze ukagera ku ntego wihaye. Nyaboneka rero
igisigaye umwanya n'uwanyu. Kora siporo no gukora siporo ufungure neza imwe muri ibyo biryo twakubwiye hejuru bishobora kugufasha cyane kuba wakwiyongera ndetse ku kigero wifuza. Uko ugenda urya ni nako ugenda ubona impinduka. Icyitonderwa ntago ukora siporo umunsi umwe ufungure biriya bintu tukubwiye umunsi umwe ngo buke byagenze uko ubyifuza. Hoya siko bimeze. Icyo kintu tukivane mu mitwe kandi tukakibeshyeho. Icyo usabwa ahubwo weho ni ugukora ibyo tukubwiye ukabigira bese ibintu bihora ukabigira regiriye kuri wowe. Ukajya umenya ko mu gitondo iyi siporo nyikeneye densa nkaba nafungura neza cyane, nkaba nzi ko wenda iyi siporo ku mugoroba nyikeneye kugira ngo ibintu bigende neza. Hajya gushira ibikoze mu gihe kingana nk'ukwezi, ndizera neza yuko iyo wubahirije inama tuguhereza ibintu ubona bimeze neza kandi inshuti zawe zirabikubwira, ziba zibona ko hari icyahindutse. Nayo nguko rero bigerageze ibintu nibigenda neza, ubwo nawe uzadushimira cyangwa se uzane ishimwe. Nandi ni kuri Hot Time TV. Ushobora kubiza ibitekerezo byawe, ushobora kubiza ubutumwa bwawe kuri email yacu ni hottimetv@gmail.com, ubundi tukakira ubutumwa bwawe tukaba twanagusubiza. Yes, nayo nguko rero mukomeze mugire umunsi mwiza. Imana ikomeze ibane namwe, turabakunda cyane. Usabwa no gukanda subscribe mbere yuko ugenda kugira ngo n'ubutaha uzabone byinshi tuba twaguteganyirije kandi by'ingenzi bishobora gufasha ubuzima bwawe bwa buri munsi. Yes, ubutaha rero tuzaturi kuganira bikomeye cyane kuko ngufitiye igice kizakurikira. Igice kizakurikira iki kizaba giteye gite? Ni igice cyiza cyane ndetse uzungukiramo ibintu bigiye bitandukanye bishobora kugufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi. Nzakubwira ibiryo noneho ushobora kurya kugira ngo ugabanye umubyibuho wawe. Nimba ufite umubyibuho ukabije wakora iki kugira ngo ugabanye ibiro? Byose rero mbiguhishiye mu kiganiro cy'ubutaha. Icyo usabwa no gukanda subscribe kugira ngo uzahite ubona ikiganiro cyacu tayari bitakugoye, bitagusabye kujya gushakisha cyane. Iyo wamaze gukora subscribe ibintu byose birizana, biba biza bimanuka. Yes, ubibona 5 kuri 5. Nayo nguko rero twongere guhura n'icyo gice kizakurikira. Imana ibanze bire icyoroshye. Ndabakunda cyane. Hari byinshi ukeneye kumenya uko bikorwa nuko wabyitwaramo. Agura ibitekerezo byawe hamwe na Hot Time TV.